kiza niyo yaguye urubanza ubugingo bwawe watanze niko bwanyijije burundu twarabogucirwa witeka maze tukibagirana ariko rukunda ritanga kugira ngo aducungure twarabogucirwa burundu ntituzongere kwibukwa ariko kubw'urukundo rw'Imana yemeye gutanga umwana wayo none wabari muri Kristo Yesu nateka tunyiciriweho tuzahora tukuririmba iteka ryose mukiza Zahora tukuririmba iteka ryose mukiza Karuvari niwa twihakanye witanzu Ikibendezi cy'amaraso kitweza w'ibyaha byacu byose Adamu wa mbere aho yatsindiwe Adamu wa kabiri yaratsinze guhera ubwo ntitukiri imbata twabatuwe na Yesu watsinze twarabo gucika burundu ntituzongere ariko kubw'urukundo rw'Imana yemeye gutanga umwana wayo bariho bari muri Kristo Yesu nateka tugiciriweho tuzahora tukuririmba iteka ryose mukiza twarabogucirwa burundu ntituzo ariko kubw'urukundo rw'Imana yemeye gutanga umwana wayo noneho bariho bari muri Kristo Yesu nateka tugiciriweho tuzahora tukuririmba iteka ryose mukiza tuzahora tukuririmba iteka ryose mukiza tuzahora tukuririmba iteka ryose mukiza